Imana ishimwe ko iduhaye igitondo cyiza cy'umugisha. Muri kumwe n'umuvandimwe wanyu Pasiteri Mbanzabwita Honeste. Mbere ya byose mbifurije Pasika nziza. Kugira ngo dusome ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cyo kuva. Turasoma igice cyayo cya 12, dusome ku murongo wa 27. Mujye mubasubiza muti, ni igitambo cya Pasika y'Uwiteka kuko yanyuze mu gihugu cy'Abisiraheli. Bari bari mu Egiputa, agakiza amazu yabo, ubwo yicaga Abanyegiputa, abantu barunama bikubita hasi. Imana yacu nidufashe kandi Imana itugire neza. Twongera andi magambo ari mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye itorero ry'Abakorinto, turasoma mu bice byaho 5 ku murongo wa 7. Nuko nimwiyezeho umusemburo wa kera kugira ngo mubirobere ishya, mwe mutakiriho umusemburo wa kera, kuko Pasika yacu yatambwe ari Kristo. Imana yacu nidufashe kandi Imana itugirire neza. Narimbabwiye nti mugire Pasika nziza. Kugira ngo cy'itondo cyiza cy'umugisha rero Umwami Imana duhaye iyi Pasika y'umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri, nubwo turi guca mu bikomeye ariko ntago bikuyeho cyangwa ntago byatwibagiza ko Pasika yabaye kandi tuyizihiza tukanayibuka. Imana yacu nishimwe. Rero igitondo cyiza cy'umugisha, ndi kugira ngo mbere ya byose tubanze twibukiranye muri make inkomoko ya Pasika. Harya rimwe na rimwe abantu babaza ngo Pasika ni iki, ugasanga rimwe na rimwe abantu barajijinganyije. Pasika ntago bivuga gucungurwa, gucungura ntago bivuga kuzuka kwa Kristo, ahubwo Pasika ni ijambo rikomoka mu ndimi z'amahanga risobanura kunyuraho cyangwa gutambukaho. Pasika bisobanura kunyuraho cyangwa gutambukaho. Rero muri kino gitondo dusomye amagambo mu gitabo cyo kuva. Ubundi nkomoko nyirizina y'ijambo Pasika turisanga mu gitabo cyo kuva. Ubwo Uwiteka Imana yari agambiriye gukura Abisiraheli mu gihugu cy'Egiputa mu nzu y'uburetwa. Ntabwo turajya cyane mu mateka, ariko tuzi ko bakoreshejwe imirimo y'uburetwa. Ariko Uwiteka Imana nyiringabo ahagurutsa Mose kugira ngo ajye gucungura Abisiraheli ari kumwe na Roni. Ndi kugira ngo iki gitondo nawe nkwifurize guhagurutswa n'Imana kugira ngo nawe uhagarare mu cyuho mu gihe gisa nk'iki ngiki. Mose rero yarahagurutse, Uwiteka Imana bageze ku cyago cya 10, ubwo Imana yari igiye kurimbura imfura zose z'Abanyegiputa, nibwo Imana yategetse Mose aya magambo ngira ngo mbabwire. Ariko mbakumbuza kuzasoma iki gitabo n'iki gice kugira ngo muzabyumve neza. Imana idufashe kandi Imana yacu itugirire neza. Twasomye rero amagambo avuga ngo abana banyu nibabaza ngo ibi ni ibiki, mujye mubabwira ko ari Pasika y'Uwiteka Imana nyiringabo. Muri make rero ko Pasika yakozwe mu isezerano rya kera bwa mbere, Imana icya mbere yabasabye ni ukubanza kwiyeza. Natwe rero dukeneye kwezwa ku manywa na nijoro. Ikintu cya kabiri Imana yabasabye, yabwiye ngo gushaka umwana w'intama utagira inenge niwe bagombaga kurya. Uyu mwana w'intama ashushanya Kristo mu isezerano rishya. Imana itugirire neza, kuko iyo dusomye ibyo mu isezerano rya kera dusanga rimwe na rimwe bishushanya ibyo mu isezerano rishya. Icya kabiri, Mose yabategetse kuzarya ibyo byo kurya cyangwa izo nyama bakenyeye. Imana idufashe. Bishushanya rero mu isezerano rishya gukenyera ukuri, nk'uko dusomeye mu magambo mu gitabo cy'Abefeso. Ijambo rya gatatu, yarababwiye ngo muzarye uwo mwana w'intama mukwesa inkweto. Izo nkweto mu isezerano rishya iyo dusomye mu Befeso bishushanya ubutumwa bwiza bw'amahoro butwiteguye. Imana idufashe. Kandi yabategetse kuzirya vuba bihuse, bidushanya ko natwe tudakwiye kuzarira mu murimo turi gukora. Imana itugirire neza. Irindi jambo nasomye rishushanya, rifite icyo risushanya mu isezerano rishya, yarabwiye ngo izo nyama bazazirisha imboga zishariye. Iki ni ikintu kidasanzwe, kuko si kenshi abantu barya inyama ngo bazirisha imboga zishariye. Ariko ibi byashushanyaga yuko nubwo bari bashunguwe, bari bagiye banezerewe, ariko bari bagiye kuzahura n'ibikomeye bagombaga gucamo kandi bagombaga kuzihanganira. Imana idufashe. Irindi jambo nasomye, Mose yabategetse kuzazirya bitwaje inkoni. Ubundi inkoni ishushanya ubutware, ariko indi nkoni n'ubundi mu bundi buryo ishushanya ko bari bakwiye kwitegura urugendo baragiye gukora. Imana itugire neza kandi Imana yacu nidufashe. Nasomye irindi jambo rirambwira ngo umwana w'intama bazarya nibabona inzu yabo itamara uwo mwana w'intama. Bibiliya ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo bazatume indi nzu kugira ngo basangire. Imana itugire neza. Ibi nabyo bishushanya yuko abera b'Imana cyangwa abakristo
bakwiye gusangira, bakwiye gufashanya, buri wese akwiye kuzirikana mugenzi we, Imana idufashe. Ntabwo wagombye kurya ngo umene ibiryo kandi ufite mugenzi wawe udafite icyo kurya. Iki rero iyi Pasika nayo twibutse yuko, cyangwa yongere idukumbuze yuko dukwiye gusangira n'abacu, gusangira n'abera b'Imana, kugira ngo buri muntu wese yumva anezerewe runo rugendo. Imana idufashe. Ijambo rya munani nasomye, Uwiteka Imana yategetse Mose ko ayo maraso y'umwana w'intama bazasiga ku nkomanyirizo z'imiryango no ku bihamo by'inzu. Imana idufashe. Iki rero Uwiteka Imana yagikoreye kugira ngo kibe ikimenyetso ko marayika wagombaga kurimbura mu Egiputa yagombaga kureba ikimenyetso cy'amaraso. Imana idufashe. Ni kugira ngo nkwifurize kugira ngo muri kino gitondo nawe utunge ikimenyetso cy'amaraso ya Kristo. Iyi Pasika nawe gusigire kuba ufite amaraso ya Kristo, kuko ijambo ryarambwiye ngo iyiturebeye mu mwana wayo ntabwo uducira urubanza rubi. Rero abantu babaye ngombwa ko basiga ayo maraso nk'ikimenyetso cyo gucungurwa. Ariko ikintu gitangaje, hari abantu bamwe mu Bisiraheli navuga ngo nabibone cyangwa n'abantu bikakaza bo banze gusiga ayo maraso. Baravuga ngo mbese Uwiteka Imana aratuyobeye ko turi Abisiraheli, nabo banze gusiga amaraso ku nkomanyirizo z'imiryango mare kurimbura yaraje arabica. Ahubwo igitangaje gikomeye, bamwe mu Banyegiputa, mu banyamahanga bumvishe iryo tegeko nabo bapfuye gusiga, bati wenda marayika azatwica ariko twasize. Ariko marayika atambutse icyo yarebaga ni amaraso gusa. Tugeze no kuri ayo mahema y'Abanyegiputa, naho aratambuka ntiyabarimbura kuko yabonye ikimenyetso cy'amaraso. Niho muzasoma mugasanga hari ikivunge cy'abanyamahanga cyajyanye nabo, nuko cyamaze gukora ibyo ngibyo kibona imbaraga z'Imana, ukomera kw'Imana, bafatana urugendo baragenda. Imana idufashe rero kandi Imana itugirire neza. Ndi kugira ngo iki gitondo cyiza cy'umugisha nkwifurize ko ikimenyetso cy'amaraso ya Kristo kikubonekaho. Niyo mpamvu twasomye iri jambo rindi ryatubwiye ngo Pasika yatambwe ku bwacu ni Kristo. Iriya Pasika cyari igishushanyo cyangwa wari nk'umwitozo ushushanya Kristo wari kuzaza gucungura itorero mu buryo burambye. Kuko kera abantu batangaga ibitambo, bagatanga inuma, bagatanga intama, bagatanga ibintu bitandukanye, ariko Yesu Kristo aza kutubatura muri ubwo bubata, ahubwo Yesu abe igitambo kizima gihoraho. Kugira ngo nkwifurize kugira ngo nawe wizere Kristo nk'umwami n'umukiza, kandi wowe wamwizeye umukomeze, kugira ngo ikimenyetso cy'amaraso gikomeze kukubonekaho. Kugira ngo dusenge Imana muri kino gitondo. Ariko iyi Pasika ntibe nka Pasika abantu batekereza zo kurya no kunywa ngo zibe Pasika zo kwinezeza, ahubwo ni Pasika yo kongera kwibuka umurimo Kristo yakoze. Imana ibagirire neza. Rero mwizere Kristo nk'umwami n'umukiza, mwizere amaraso Kristo yabameneye ku musaraba, kugira ngo iyi Pasika yongere itubere Pasika y'umugisha. Turagushimiye Data kugira neza kandi ushobora byose. Tugushimiye Mwami Imana ko iyi Pasika y'2020 twongeye kuyizihiza. Ariko ndasabye kugira ngo uyu murimo Kristo wakoze, kuko mu ijuru ngo habaye inama mu byahishuye ibice bitanu, bashaka kuwaza gucungura umwana w'umuntu baramubura. Ariko Yohana ngo ararira. Yohana ubwo yariraga ngo yumva ijwi rimbwira ngo wirira Yohana, dore intare w'umuryango wa Yuda, gishyitsi cya Dawidi aranesheje. Imana ishimwe. Yesu Kristo yaratuneshereje, turakwiringiye nk'umwami n'umukiza. Nuza ukomeze utunganye ubugingo bwacu, kandi Imana uzaduha iherezo ryiza, ujye uduha kwera imbuto zikwiriye abihannye. Icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu. Amen.